ni Afrohill tuvukurikiye buri tariki ya mbere Gashyantare u Rwanda rwizihiza umunsi w'intwari kuko ari umunsi wo kwibuka ibikorwa byaranze intwari umunsi mukuru ngaruka mwaka w'intwari wizihirizwa ku rwego rw'imidugudu mu Rwanda hose intwari z'u Rwanda ziri mu byiciro bitatu ari byo imanzi imena n'ingenzi icyiciro cy'imanzi nicyo kiri hejuru kikaba kigizwe n'intwari zaranzwe n'ibikorwa bidasanzwe bibo no guhara ubuzima mu rwego rwo kwitangira igihugu icyiciro cy'imena kigizwe n'intwari zaranzwe n'ibikorwa by'intangarugero birimo kwitanga urwego rw'intwari z'imanzi uru rwego rurimo intwari zitakiriho ingabo itazwi izina yatoranijwe mu zindi ngabo zemeye guhara ubuzima bwazo kandi zitabashije kumenyekana ku buryo bwihariye ingabo itazwi izina ihagarariye ingabo zose z'u Rwanda zaguye ku rugamba cyangwa se zashoboraga kurugwaho mu gihe cyahise icy'ubungubu n'ikizaza zirwanira igihugu imva y'ingabo itazwi izina ni ikimenyetso cyo guha icyubahiro gihebuje abana b'u Rwanda bitanze baharanira guhanga no kwagura u Rwanda ubwigenge n'ubusugire bwarwo muri iki kiganiro reka dutangire ku ntwari Major Gisa Fred Rwigema yavukiye mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo ku wa cumi mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na karindwi ni mwene Anastase Kimonyo na Gatarina Mukandirima yashakanye na Jeannette Urujeni basezerana kwa makumyabiri Kamena igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi babyaranye abana babiri aribo Gisa Junior na Gisa Teta yatabarutse ku wa kabiri Ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda ikajya itumba mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba agwa ku rugamba amaze gutangiza intambara yo kubohora u Rwanda mu bwana bwe Fred Rwigema yakundaga kwibaza icyatumye iwabo bava i Rwanda n'icyabuze kugira ngo basubireyo yakundaga gusoma ibitabo by'abaharaniye kubohora ibihugu byabo nka Kwame Nkrumah Mao Tse-tung na Fidel Castro mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kane nibwo yiyemeje kureka amashuri asanzwe ajya muri Tanzania gukurikirana imyitozo ya gisirikare na politiki mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu yayikomereje muri Mozambique ari kumwe n'abandi mu mutwe wa Fronasa bari kumwe n'indi mitwe bafashwa n'umwarimu Julius Nyerere iyo mitwe yari nka ZANU ZAPU ANC KM na Frelimo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda yari mu bagaba w'ingabo wa Fronasa mu ntambara yavanyeho ubutegetsi bw'igitugu bwa Diamine Dada ayoboye Mondlari ya kane Infratricolam mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na rimwe hamwe n'abandi basore makumyabiri na barindwi barimo abanyarwanda babiri bari Rwigema na Paul Kagame batangiranye na Kaguta Museveni intambara yo kurwanya igitugu cya Obote kuva muri mirongo inani na gatanu Fred Rwigema yakomeje kuba umwe mu bayobozi bakuru ba NRA ishami rya gisirikare rya RNM niho yaboneye umwanya wo gukomeza gutoza intambara abanyarwanda ataretse kuba umunyarwanda Fred Rwigema yagiye agira imyanya ikomeye muri NRA nko kuba wungirije umugaba mukuru w'ingabo Deputy Army Commander Minisitiri wungirije w'ingabo Deputy Minister for Defense umugaba mukuru w'imirwano Overall Operation Commander muri iyo mirwano yose yo mu mahanga Fred Rwigema ari umusirikare nyakuri w'intangarugero mu mikorere n'imyifatire afite imyitwarire myiza kandi yubahiriza amategeko ariko muri byose yahozaga u Rwanda ku mutima adahwema kuvuga ko kubohora u Rwanda ari ngombwa Fred Rwigema yaranzwe n'ubupfura n'ubuhanga kuba umunyakuri areba kure azi kwihangana yubaha bose ategekesha urugero akunda umuco wa kinyarwanda n'imikino abo muhuza w'abantu yabaye urugero rwo kwitanga no gukunda igihugu bihebuje reka tujye ku rwego rw'imena mu rwego rw'imena turasangamo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yavukiye i Nyanza mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo muri Werurwe mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi na rimwe ni umwana w'umwami Yuhi wa kane Musinga na Nyiramavugo Mutara wa gatatu yimitswe ku ngoma na Guverineri Voisin abifashijwemo na Musenyeri Classe ku wa cumi na gatandatu Gushyingo muri mirongo itatu na rimwe se Musinga amaze gukurwa ku ngoma ku wa cumi na kabiri Gushyingo muri mirongo itatu na rimwe ku wa cumi na gatanu Ukwakira muri mirongo itatu na gatatu yashakanye n'umugore witwaga Nyiramakomari baza gutandukana mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine nyuma ku wa cumi n'umunani Mutarama muri mirongo ine na kabiri ashakana na Rosaria Gicanda nta n'umwe babyaranye muri bo ku wa cumi na karindwi Ukwakira muri mirongo ine na gatatu yabatijwe na Musenyeri Leo Classe yitwa Charles Leo Pierre abyarwa muri batisimu na Guverineri Mukuru wa Kongo Mbirigi na Rwanda Urundi Bwana Pierre Rickmas abatiranwa na nyina Umugabekazi Nyiramavugo
kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri n'icyenda ahagize umutware wa Nduga na Marangara kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu. Mutara wa gatatu Rudahigwa yakoze politiki yo kumvikana na Kiliziya Gatolika na Leta ya Mbirigi kugeza n'aho atuye Kristo Umwami Ingoma z'u Rwanda i Nyanza ku munsi wa Kristo Umwami kuwa makumyabiri na karindwi Ukwakira mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatandatu. Hagati y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda aho yatangiye akuye i Bujumbura mu buryo butunguranye kuwa makumyabiri na gatanu Nyakanga. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yaharaniye guteza imbere imibereho y'Abanyarwanda n'ubwigenge bw'u Rwanda. Rudahigwa yaranzwe no kurwanya akarengane mu butabera, abigaragariza mu rukiko rw'umwami no mu mirimo ya buri munsi, aho yirirwaga arenganura abaturage cyane cyane abato. Rudahigwa yitaye cyane ku bujijuke bw'Abanyarwanda, ashinga Fondasiyo Mutara, asaba abazeyuwiti gushinga Koleji Gatagara bayijyana i Bujumbura iba Koleji Interinasiyonali di Saint Esprit, ashinga ishuri ry'abayisilamu ku ntwari ry'i Nyamirambo, ashinga amashuri adashingiye ku madini, ashinga ishuri ry'abene Mutara ry'i Kanyanza, anohereza Abanyarwanda ba mbere kwiga i Burayi. Mutara wa gatatu yatangiye impinduramatwara muri politiki, akuraho inkuke zakamirwaga umwami yicaye akirize bwite, akuraho imirimo y'agahato yitwaga akazi, akuraho ubuhake abagaragu bagabana na bashebuja, ashaka gukuraho igitabo cy'umusoro cyanditsemo amoko, ababirigi barabyanga, yanga kwica Gitera, ashaka gukuraho ikibimutera. Rudahigwa ahirimbaniye ubumwe ubwigenge bw'Abanyarwanda ku buryo Abanyarwanda batekereza ko ari byo yazize nka Rumumbana Rwagasore. Reka tujye ku ntwari Michel Rwagasana, yavukiye Nyamagana mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo mu gihumbi kimwe magana makumyabiri na karindwi. Muri mirongo itanu na gatandatu yashakanye na Suzana babyarana abana batatu. Muri mirongo ine na gatanu kugera muri mirongo itanu yize muri Groupe Scolaire Astrida bitaga Charity, ahakura impamyabumenyi mu by'ubutegetsi Diplome d'Assistant Administratif. Michel Rwagasana yakoze imirimo inyuranye yose yerekanaga ko agirirwa icyizere kubera ubunyangamugayo n'umwete. Yabaye umukozi wa Leta Mbirigi Bujumbura, yabaye umunyamabanga w'inama nkuru y'igihugu kuva yajyaho muri mirongo itanu na kane, yabaye umunyamabanga wihariye w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Kubera guharanira ubumwe ubwigenge bw'u Rwanda no kurwanya amacakubiri, yabaye umunyamabanga wa mbere wa intara ajya mu ntumwa z'u Rwanda zaruhagariraga mu bindi bihugu no muri Loni. Michel Rwagasana yatanze urugero ruhebuje rwo gushyira imbere inyungu z'igihugu aho kwita ku ze bwite, kuko aba yaremeye politiki y'irondakoko agahabwa umwanya ukomeye mu Rwanda rwari rutegetswe na mwene se wabo Gerigwari Kayibanda nka perezida wa Repubulika. Uwiringiyimana Agata yavukiye i Gakore mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo kuwa makumyabiri na gatatu Kamena muri mirongo itanu na gatatu. Ni mwene Ntibashira kandi Yuvenali na Sevarina, yashakanye na Barahira Inyasi muri mirongo irindwi na gatandatu, babyaranye abana batanu. Yabaye minisitiri w'intebe wa mbere w'umugore kuwa cumi na karindwi na Nyakanga muri mirongo icyenda na gatatu kugeza kuwa karindwi Mata muri mirongo icyenda na kane mu gihe cya Jenoside yishwe n'abari ingabo z'igihugu. Uwiringiyimana Agata yagize umutima wa kigabo arwanya akarengane kiringaniza mu gihe yari minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye mu butegetsi bw'irondakarere n'irondabwoko bwa Habyarimana. Yongeye kugaragaza ubwitange bwe buhebuje mu gihe cya Jenoside akomeza iyo ubuyobozi, agaragaza kugarura ituze mu gihugu cyari kigabijwe n'ubwicanyi. Nta washidikanya ko ari umwe mu bagore b'Abanyarwandakazi baharaniye uburenganzira bw'Umunyarwandakazi. Intwari Felicien Niyitegeka yavukiye mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo muri mirongo itatu na kane. Ni mwene Sekabwa Simone na Nyiramahubuka Angelina, yishwe kuwa makumyabiri na rimwe Mutarama muri mirongo icyenda na kane mu gihe cya Jenoside kubera ko yanze kwitandukanya n'abo yari yahaye ubuhungiro, hamwe na bagenzi be bari muri Centre Saint Pierre ku Gisenyi. Musaza wa Koloneli Nzungize yari yamutumyeho ngo asezerere izo mpunzi maze ave muri icyo kigo agisigayemo banya gupfa. Nibyo yanze mu ibaruwa yuzuye urukundo n'ubutwari yandikiye uwo musaza we. Mu mibereho ye Niyitegeka Felicite yerekanye bwa butwari bwa buri munsi mu mirimo umuntu aba ashinzwe, haba mu byerekeye kwigisha no kurera, mu gucunga umutungo w'ibigo yakozemo, haba mu kuyobora abinjiraga mu muryango w'abafasha b'ubutumwa no gufasha abatishoboye. Ibyo byose yabikoranye ubushishozi bwinshi, bagenzi be bakabimwubahira kandi bakanabimukundira cyane. Kuba intangarugero yari yarabigize umuco, nicyo cyamufashije mu kwemera kwitangira abari baramuhungiyeho.
ahitamo kwicana nabo mu ngengabitekerezo y'ivanguramoko. Abanyeshuri b'Inyange, abemezwaho ubutwari n'abari mu kigo cy'Inyange mu ijoro ryo kuwa 18 Werurwe muri 1997 mu ishuri ry'uwa gatandatu n'uwa gatanu, igihe abacengezi bateraga icyo kigo ari abapfuye n'abatarapfuye iryo joro. Abanyeshuri b'Inyange baharaniye kumugaragara amahame y'ubumwe bw'Abanyarwanda kugeza aho bamwe babizira babizi, bemera guhara ubuzima bwabo aho kwivangura, babereye Abanyarwanda muri rusange n'urubyiruko by'umwihariko urugero rw'urukundo rwo kurwanya amacakubiri no kwitangira uburenganzira bwa muntu. Ibyo ni ibyiciro by'intwari twari twabateguriye hano kuri Afro Hill TV.